Iyi scene uri kureba ni scene yo muri Jumanji. Iyi scene niyo bita Stampede, aho imbogo ziba zabaye nyinshi mu mujyi, ubundi Kevin Hart ndetse na The Rock bagafata umwanzuro w'ukuntu bazihagarika. Ubundi iyi scene kuriya wayibonye, ubundi iriya scene ya Jumanji wabibwiraga ko ari iya nyayo, ariko biriya byose wabonye ntabwo ari byo. Abakinnyi kuri iyi scene bakinaga bareba ubusa, nyamara inyamaswa zose zashyizwemo nyuma hakoreshejwe CGI, cyangwa se bongeyemo izi nyamaswa bakoresheje ikoranabuhanga rya mudasobwa. Niyo mpamvu iyi scene yabaye imwe mu zakunzwe cyane. Kugeza ubu ibice byose bya Jumanji, haba Jumanji ya 2017 yinjije miliyoni 911 z'amadolari y'Amerika, naho Jumanji ya 2019 yinjije miliyoni 801 z'amadolari y'Amerika.